ngira ngo mwabonye episode ya mbere ejobundi nayishyizeho murayikunda. Kimomo yasubije kandi ikibazo cyacu ku bamufashije mu gupromotinga iyi filime, harimo abanyamakuru benshi nk'uko muri kubibona, Kiramani Impaya, Irene, Juno Giti n'abandi banyamakuru benshi mugiye mubona muri karaka video twabegereje kugira ngo mubashe gusobanukirwa byinshi ku bya Rock Entertainment yakoze filime Wall of Soldier episode yayo ya mbere mukaba mwarayibonye. Ni filime yasohotse mu mwaka w'ibihumbi 2023 icuririzwa kuri website nk'uko yari yabivuze. Kureba iyi filime kuri website byari amafaranga 5,000. Twabajije Rocky ikibazo cya mbere kigira giti ni ukubera iki filime itatambutse ku rubuga rwa YouTube mu rwego rwo kugira ngo abanyarwanda babashe kuyibona, cyane yuko aribo yari yarakiniwe kandi ikagera hejuru kubera abanyarwanda. Ni filime yiganjemo abanyarwanda b'abasitari benshi, Fata ku mavuta, Anita Pendo, Mikorojoni n'abandi basitari benshi, Badumba n'abandi benshi basanzwe bazi mu ruhando rwa filime nyarwanda. Mu gusubiza Rocky bijagira ati, hari mu mwaka w'ibihumbi 2023 nibwo nagize igitekerezo ndavugana, ariko wagira gutya nanjye igihe twakoreye amafilime y'abandi umuntu akavuga ati reka nanjye nkore filime yanjye ku giti cyanjye gikinishe. Mwaka w'ibihumbi 2023 gutyo isa nk'uri gutangira, ngira ngo mwabonye episode ya mbere ejobundi nayishyizeho murayikunda mumbwira ko ari sawa, ariko nta magambo yakomeje avuga ashimira abantu barebye iyi filime Wall of Soldier yashyizwe mu rurimi rw'icyongereza, mu rurimi rw'ikinyarwanda ikabisobanuye umujinya w'umusirikare. Yakomeje agira ati, icyatumye nyishyira kuri website mbere na mbere ni uko bigoranye mu Rwanda kuba washora amafaranga mu bikorwa nk'ibi ukabasha kuyagarura. Ati kubera ko ibijyanye na filime mu Rwanda bitaraba uburyo bw'akazi ku buryo umuntu ashora agasarura ibyo yashoye akanakuba, byabaye ngombwa yuko iyi filime baza guca kuri website mu rwego rwo kugira ngo ngaruze amafaranga nashoye, mbone n'andi mafaranga yo gushora mu bikorwa nk'ibi ngibi bizangeza kure. Ati si ibi gusa nifuza kugeza impano z'abanyarwanda kure cyane. Ati nk'umuntu usanga usobanura filime zikamamara cyane ndetse n'izina ryanjye rikaba rimaze gukomera hirya no hino ku migabane ku isi. Ati nahisemo gukora iki gikorwa kuko nabonaga yuko hari ahantu kizagera. Ngayo nguko ibyaro. Mu buzima busanzwe Rocky afite imyaka 33 y'amavuko, akurikiranwa na King James ufite imyaka 34 mu basore banze gushaka abagore. Ni bamwe mu basore b'ingaragu bakiri guhiga amafaranga. Rocky agenda agera ku bikorwa bitandukanye bya buri mwaka, nkaho nk'ubu ngubu agenda akora n'ibindi bikorwa nyine bifasha abantu mu buzima bwa buri munsi. Rocky yamamariza ingufu, jini, ingwe n'ibindi binyobwa bikunzwe n'abantu hano mu Rwanda. Ibi ni bimwe mu bikorwa bimwinjiriza amafaranga menshi uretse urubuga rwa YouTube gusobanura filime website, ariko ikintu cyiza ku mwanya wa mbere ni ukwamamaza, bikaba ari bimwe mu bimwinjiriza amafaranga atubutse mu gihugu cy'u Rwanda. Rocky afasha bamwe mu bana bakajya ku mashuri. Rocky ikindi gikorwa yakoze gikomeye cyane hari mu mwaka w'ibihumbi 2020 yazamuye umuhanzi amushyira ku rwego rwo hejuru, nyuma aza gushwana n'uwo muhanzi biba ngombwa yuko uwo muhanzi yigira gukora ku giti cye, ariko nta hantu byamugejeje kuko uwo muhanzi yahise azima n'ubundi, cyane yuko yatangiye gushwana na Rocky yari ari ku rwego rushimishije, aho rukamurekuriye bisa nkaho uwo muhanzi yahise azima burundu. Uyu nta wundi nimvuga umuhanzi washwanye na Rocky murahita mwumva Papa Cyangwe. Papa Cyangwe yavuzwe kenshi akiri muri Rock Entertainment. Nyuma yo gushwana na Rocky ntago yongeye kuvugwa. Nyuma y'ibyo bihe byose Rocky yarongeye afasha undi muhanzi bita Surprise, ubu ngubu akaba ari hiti. Ni umwe mu bahanzi rero bafashwa na Rock Entertainment. Rocky yakoze indirimbo ya vuba ahangaha arayiyitirira ubwe nubwo atayiririmbyemo, ariko nyine nimwe mu ndirimbo zakorewe Rock Entertainment zitirirwa n'uyu musore bita Rocky. Ni imwe mu ndirimbo yitwa Fresh Zamuka, ikaba ari indirimbo yaririmbwemo n'abahanzi
nk'abo nagiye nkubwira Shani Praise n'abandi bahanzi benshi cyane bagiye baririmba muri iyi ndirimbo. Ibi ni ibikorwa bimwe Rocky akora mu buryo bwo gushimisha bamwe mu nshuti ze cyangwa abapampe baba bamuri hafi nk'uko akunda kubyivugira, akagira gutya buri kwezi cyangwa se buri nyuma y'ukwezi akabashoramo amafaranga maze bagakora igikorwa mu rwego rwo kwigaragariza abakunzi n'abafana babo. Rock Entertainment agerageza kuvuga yuko iyi filime Umujinya w'umusirikare hari ahantu hanini cyane izamugeza. Ikivejuru Monster uzwi nka main actor muri iyi filime yatumiwe muri interview na BBC, akaba azitabira iyi interview mu kwezi kwa kane. Aya magambo yose uyu munyamakuru cyangwa se uyu musobanuzi yabajije uyu munyamakuru wacu yagiye amusubiza ijambo ku rindi nk'uko yabimubajije. Rock Entertainment akomeza kuvuga yuko atari ibi ngibi gusa iyi filime izabagezaho ni hamwe na Ikivejuru Monster, ahubwo ngo hari n'ibindi bintu izerekana, cyane yuko uyu wiswe Ikivejuru Monster asanze yitabira zimwe mu biganiro cyangwa se rimwe mu irushanwa rikomeye cyane mu rwego rwa East Africa. Si ibyo gusa kandi yarenze n'urwego rwa East Africa, nko muri Japan yitabiriye amarushanwa y'abakorobasi cyangwa se y'abantu bakora ibintu bidasanzwe mu rwego rwa Kung Fu cyangwa se karate. Uyu musore rero ari we mubona nyine witiriwe filime Umujinya w'umusirikare, niwe batangira bavugaho amasiporo menshi mwagiye mubona yayakora ku giti cye atifashishije imigozi nk'iyo tuzi dukoresha mu mafilime ya shooting mu rwego mpuzamahanga. Akenshi ubundi abantu bakora imigeri cyangwa se iriya mirwano mubona muri filime baba bifashishije imigozi bikajyana na green screen ku bayizi. Rero abenshi ntabwo baba bazi no kurwana, byinshi bakora babikoresha iyi migozi bakifashisha na green screen mu bijyanye no gusimbuka inyubako cyangwa se ama etage. Ibyo mubona muri filime akenshi ntabwo biba ari ibyanyabyo, biba ari ibintu byakozwe muri edit bakoresheje imigozi yabugenewe na green screen. Mwihariko buriya musore rero nuko we abikora atifashishije imigozi kandi akabikora byanyabyo nk'uko mwagiye mubibona bashutinga filime, bashutingira ku kinamba kuri bya byuma biri hejuru. Umusore yabitondegeraga nk'inkende kandi abikoza atifashishije imigozi, akongera akabisimbuka paka mu muhanda hasi atifashishije imigozi. Ibi ni binavuga ko yatangiye afite imyaka 10 atangira kubyitoza, ubu rero bikaba biri kumuhesha inyungu n'amafaranga menshi cyane. Nk'ubu niyitabira ikinyamakuru cya BBC azabonamo akayabo k'amafaranga menshi. Aha nsoreje rero ikiganiro cyanjye cyavugaga kuri Wall of Soldier Umujinya w'umusirikare, nk'uko Rocky yari yarabidusabye kugenda tuvuga filime ye tukayivuga kugira ngo izabashe kurebwa cyane tukayamamaza, koko nanjye akazi ndagakoze. Ciao.